Turagushimye data twese udukunda dukunda turi abanyabyaha ariko ukatubabarira ukatwigisha kugira ngo tumenye maze kumenya gutume twunguka ibyawe ngo bibe intandaro yo kuzaba mu bwami bwawe uyifite icyubahiro. Uyu mwanya tugiye kwigana none turi kumwe n'abantu benshi batari bazi iby'ubutumwa bwiza. Turagusaba kugira ngo Mwuka wera akomeze gukabaka mu mitima yacu twese kugira ngo ku iherezo ry'ubu bugingo tuzahabwe ubugingo buhoraho mu izina rya Yesu. Ndabasuhuje mwese, Uwiteka abahirwe. Tugiye kuganira ijambo ry'Imana na tutarimuze kuba myinshi. Uwo mugiye kuganira ni mwene so Ishimwe Dieudonne. Benshi twari tuziranye, abandi ntabwo twari tuziranye. Itorero mbarizwamo ni rya Gisozi. Ndi umubwirizabutumwa bwiza, ubutumwa bwiza bw'ivugurura n'ubugorozi. Ndumva twamaze gusenga, igikurikiraho ni ukwiga. Tugiye kwigana ijambo ritubwira ngo kumenya kunezeza ubugingo. Kumenya kunezeza iki? Ubugingo. Turaza kwifashisha ibitabo bitandukanye ndetse birasaba yuko buri muntu ahuguka kandi agasengera mu mutima we kugira ngo abashe kumenya icyo Imana imushakira ndetse n'ikigenderewe. Turi hano by'itsinda ry'abanyeshuri biga muri kaminuza. Kuza muri kaminuza guhabwa ubumenyi. Ese kuki mutarangije segonde nimurangiza ngo mufarike mubyihorere? Nuko mwabonaga hari bidahagije, sibyo? Mukavuga muti ibyo ari byose ninongeraho digiri, kandi ubwo rega nimunava nahangaha yenda muri kaminuza muzabona nayo idahagije. Yenda inzitizi z'ubushobozi ariko n'amasaje ubujye wahinga, sibyo se? Na doktora ukaba umuntu ukomeye, ndetse iyo umuntu ari kureba akavuga ngo byanga byakunda nubwo ndangiye segonderi abashomeri benshi, ariko nindangiza kaminuza yenda bizaba bikugabanuka. Nta nubwo ariko bikimeze, urarangiza kaminuza ugashoma, sibyo? Biri kubaho, ndabeshya se? Niko bimeze mu baze bakuru banyu barangije benshi barahari barangije kaminuza babasomeri, nanjye narayirangije nize hano muri kaji kiri hano narayirangije. Noneho kaminuza urayirangiza ukabona hariho n'abandi bayirangije ariko babashomeri, uti nindangiza wenda wakongeraho masters wenda ubushomeri bwagabanuka. Urarangiza masters na ubushomeri bwaza. Nta bantu muzi barangije masters b'abashomeri? Wenda bazi uti nyamara mbonye amafaranga nkongera wenda na doktora yo hejuru yagira, ariko hano nukwibaza ngo ninjyanje niga kuko yo gushyira amafaranga yo kumpemba, ugatangira kwibaza ibintu byinshi. Mbese ubu buzima tubayemo rurimo ibintu bisobetse bidasobanutse, ariko dufite amahirwe akomeye dukura mu ijambo ry'Imana nk'abiga ubutumwa bwiza. Mwumve, umuntu ashobora kwiga akarangiza kaminuza, akarangiza doktora, akarangiza hose ndetse akagira ubumenyi bita knowledge ifatika, ariko ngo biba bidahagije iyo adafite ubuzima bwiza. Iki ubuzima bwiza? Ndashaka kuvuga ubuzima bw'impagarike. Mu gitabo mfite mpereyeho yenda gato ndaje ndi muri Bibiliya cyitwa Inama ku mirire n'ibyo kurya, page
ni page ya 18 ni ku isubi ya 14 aranze ngo ubuzima bwiza ni ubutunzi. Ukumva ubuzima bwiza bari kuvuga kuko yindi umuntu afite imodoka cyangwa se rero batse taje muri Kigali oya kuba baravuga ubuzima bwiza bw'impagarike health sibyo sante none mu butunzi dufite bw'igihe gihita ubu nibwo butunzi buruta ubundi bwose. Ukumva turamutse tudafite ubuzima bwiza gushaka ubukire kwiga gushaka icyubahiro byaba bisa nko gukora ubusa. Kubyumva uramutse udafite impagarike nzima wakiga warangiza ugatangira gukorera amafaranga ariko wamara kuyakorera maze kuba miliyari ukahita uyashora mu mushinga wo kwiga aho turajyana. Ntabwo muzi abantu benshi bagurishije imirima yabo n'amamodoka bari gushaka kugira ngo babone icyo bita health service bari kugira ngo babone ubufasha bwo kwa muganga indwara zikomeye zigenda zatatse imiryango imiryango irakena imiryango myinshi yarakenye kubera uburwayi. Rero tugamije kugira ngo tumenye kumenya kunezeza iki ubugingo ibyo ni byo jambo murizirikane turaza kurebamo akamaro keza ko kumenya ubutumwa bwiza niturangiza turebe no muri ubwo butumwa bwiza ibikubiyemo. Iyo dusomye mu migani reka dusome bijya mujye muyikunda n'igitabo cyiza cyane ni igice cya 23 umurongo wa 12 aranditse ngo kugurira umutima wawe kwigishwa n'amatwi yawe ku magambo yo kumenya. Birumvikanye 24 umurongo wa 4 ndacyari mu migani kumenya niko kuvuza amazu yo muri rwo mo ibintu byose by'ikiro cyinshi n'igikundira aha bavuze mu byingo. Ubu rero wenda turi no mu kigero cyiza aho bishoboka yuko uriya yadutungura n'uriya bakahita baduha sebugege sibyo ubwo bateye intambwe yo kurwubaka ariko ngo kumenya ngo niko kugenza ngo ubwenge nibwo bwubaka kandi kumenya niko kuzuza mo ibintu byinshi by'igiciro kumenya ni ingenzi. 24 umurongo wa 14 niko kumenya ubwenge bizamerera ubugingo bwawe nubona niko n'ingororano zizaboneka kandi ibyiringiro byawe ntibizaba iby'ubusa. Ndimo ndashaka kugira ngo mwite ku ijambo ryitwa kumenya turi gusoma muri aya masomo. Ikintu cyitwa kumenya ni ikintu gikomeye cyane cyatumye ushora umushinga wiga primaire wiga secondaire murashaka kubita knowledge ubumenyi bitumye n'ubu ngubu ugishakisha uzanava no ku ntebe ya kaminuza wumva ugifite inyota yo kumenya n'ibizakurikira. Nimusoma no mubwiriza igice cyaho cya 7 umubwiriza igice cya 7 haranditse ngo umurongo wa 11 ubwenge bubanije ubwiza nk'ibyo umuntu arazwe ndetse burushaho kubonerera abakireba izuba kuko ubwenge ari ubwugamo nk'uko ifeza ari ubwugamo ariko umumaro wo kumenya ni uyu umumaro wo kugenza gute ni uko ubwenge burinda ubugingo bw'ubufite. Kumenya nibyo byonyine gusa bishobora kukurindira ubugingo sibyo. Erega ni muri iyi si irimo ibintu byinshi cyane ndetse Satani imara akora arakora ubudatezuka. Mu byanditswe byera baravuga ngo ni ibyahishuwe igice cya 12 ngo Satani yamanukiye iyi si yacu afite umujinya muke mwinshi
ngo azikafite igihe gito. Mbese Satani azikafite igihe gito agomba gukora cyane. Agerageza ibishoboka byose kugira ngo arindagize abantu be kugira ubwo bamenya. Ariko ijambo ry'Imana rihugura abantu ngo bige kumenya bamenye kirusha kumenya. Nonore ndagaruka mu migani. Imigani ndayibandaho gatoya ariko ndazinyivemo. Igice ni cya kabiri ku murongo n'uwa cumi haranditse ngo nuko ubwenge buzinjira mu mutima wawe kandi kumenya kuzanezeza ubugingo bwawe. Amakenga azakubera umurinzi, kujijuka kuzagukiza kugira ngo bigukure mu nzira y'ibibi no mu bantu bavuga iby'ubugoryi. Nibo bareka inzira zitunganye bakagendera mu nzira z'umwijima. Ijambo hano rirasobanuye ngo kumenya kuzanezeza iki ubugingo bwawe, kumenya kunezeza ubugingo. Mu gitabo cyitwa ubuzima mu byo kurya ndasoma page mu mapaje abanza, reka mbabwire iyo page ningeraho. Ni ijambo ryanditse mu Gifaransa ariko rivuze ngo page ya 22 haranditse ngo information nombreuse, prise choix correct égale santé. Amakuru ahagije menshi. Iyo afite ariko muri ayo makuru ukagira amahitamo meza, ngo nibyo biguha ubuzima bwiza. Mo turajyana. Iki mu kizirikane ni ukuvuga ngo iyo ugiye mu isoko ubona abacuruzi bari gucuruza imyenda myinshi cyane icyitse izamutse imeze gute ibonerana ikomeye yoroshye uko abana mo turajyana, warangiza n'amafaranga yawe ugahera ku wa mbere ukawigira uyu mwinyi wa mbera uyu ukawinjikiza. Nuko ni amakuru uri gufata. Mbese hari imyenda myinshi ariko hakeneye ikintu gishobora kureka. Iyo ugeze mu biribwa bari gucuruza uhera ku murongo ugasanga za tungurusumu zirapanze zigeza aha, ibirayi, ibishyimbo, byose ni byose, maze ukavuga uti nk'ibi bintu kuko ari ibyanjye inzara ntabwo yangiza, si byo? Kandi ukavuga uti wampa amafaranga ntabwo ibyo nshaka. Noneho rero Imana yenda ikaguhira ukaba uyafite. Nuko ariko amahitamo neza ugeze kuri ibyo byo kurya ugiye guhaha niyo azaguha ubuzima bwiza. Ubwo bizagutera guhitamo. Uramutse ufite amakuru urwaye igifu wahitamo ibyakunaniye ibyara. Uramutse ufite amakuru ufite yenda urwaye indwara z'uruhu ukagira mu isoko ukagira amakuru y'ibyakunganira iby'uruhu ibyo wakora ibyahari. Uramutse ufite mama wawe urwaye malariya ukaba uzi ngo kandi ndamutse nguzi iki ngiki cyamufasha, uyu nguyu arwaye amibe mo turajyana, uyu nguyu ni muramu wanjye kandi dore yanze gusama kandi aramutse akoresheje ibi ngibi byacamo, si byo? Biri mu isoko ukagira ayo makuru ahagije kandi ukaba umuntu w'Imana, ni ukuri wagira amahitamo meza. Information nombreuse, prise choix correct égale santé. Kumenya ni kwiza, ugomba kumenya uko byagenda kose. Nta nubwo wabyibuza, reka mbabwize ukuri, no kugira ngo tuzabone ubugingo buhoraho. Dore ko benshi mo turasenga, si byo? Turi kwikanga ikintu cyitwa imperuka. Imperuka ntabwo bayitegura kubw'ibindi. Imperuka ntabwo bayitegura kubw'ibirunga byarukiye hariya hejuru yabo. Si byo? Imperuka ntabwo bayitegura kubera corona. Si byo? Oya, ntabwo ariyo mpamvu. Ahubwo mwumve muri Yohana igice cyaho, ubutumwa bwiza bwa Yohana, ko bwanditse na Yohana igice cyaho cya 17, hari isomo rikomeye mukwiriye kumenya. Yohana 17 haranditse umurongo ni uwa 3, ubu ni bwa bugingo buhoraho
nibwo bugingo buhoraho ko bakumenya ko ari wowe Mana y'ukuri yonyine bakamenya n'uwo watumye ari we Yesu Kristo twajyanye rero muze kandi mwumvire ino jambo n'ubugingo buhoraho kugira ngo tuzabubone bizasaba kuba twaramenye kandi twaramenye Imana Data tukamenya n'uwo yatumye ari we mbe ari we Yesu tukifika kumenya rero nitwaye tukirengagiza uzahura n'abantu bita Yesu uzahura n'abigisha bigisha ibintu bitandukanye ariko nanone mahitamo azakugora mo turajyana igihe cyose uzaba utari kumwe n'umwuka we noneho dusomye mu rwa kabiri rwa Petero igitabo cya mbere ku murongo wa gatanu naho turahasanga isomo ngira ngo mwumve kandi naryo muritekerezeho urwa kabiri rwa Petero urwandiko rwa kabiri rwanditswe na Petero igice cya mbere murongo wa gatanu aranditse ngo ibyabari byo bituma mugira umwete wose kwizera mukongera ingeso nziza muzongereho kumenya abyumvise yizi nzego kumenya mukongereho kwirinda kwirinda mukongereho kwihangana yenda nubwo ntashaka gukomeza cyane ijambo riravuze ngo kumenya mukongereho kugenza gute kwirinda umuntu yakwirinda ibyo atazi kugira ngo ibyo wirinda usabwa kugira amakuru ubifiteho iyo ufite amakuru runaka wirinda iyo wagize icyo umenya uririnda sibyo muri iyi minsi rero hari ibintu dusabwa kumenya kugira ngo tugire ibyo twirinda n'ibitabo ibyo ngibyo tuzisanga mu mutego ukomeye tutazabasha kwikuramo uzatuma turinda dusabwa kumenya ngo tugire kugira ngo tugire gute kugira ngo twirinde n'ibitabo ibyo noneho kumenya kunezeza ubugingo ubu nibwo bugingo buhoraho ko kumenya ko ari we Mana y'ukuri bakamenya n'uwo watumye ari we Yesu Kristo dushingiye kuri uwo murongo tugiye kureba uwo watumwe n'icyo yatumye muri iyi si n'icyo yatumye ndasubiramo ubu nibwo bugingo buhoraho ko bakumenya ko ari wowe Mana y'ukuri bakamenya n'uwagenje gute watumye niwe nde Yesu Kristo yaratumye kandi ngo ubugingo bwacu buhoraho bushingiye ku kumenya uwo watumye none Yesu Kristo turamuzi ikimenyetso kigaragaza ko tumuzi se ni iki aha wenda mwe muri gatoya abantu benshi bazi Yesu ku izina nkuko nkundi kumuvuga no turajyana abandi bamubonye ku kuri televiziyo bamubona kuri ya shusho ya wa muntu n'uri umunyamerika sinzi niba ntabwo ndibuka ajye yitwara wa wundi wakinye filime ya Yesu ntabwo mwibuka ariko hari umugabo mperutse kukumva mu makuru ngo ababajwe n'uko ngo abantu benshi ngo bamushyizeho ibyiringiro sibyo ngo kubwo guhora bamureba mu ishusho yarakinnye nka Yesu kugeza ubwo nahagiye ahantu umudugudu agiyemo abantu baza kumureba ngo Yesu Kristo yaje wiyareka ntabwo wabura n'abantu bagira bagatera sibyo bati nyagasani n'uko oya kumenya Yesu ntabwo ari ibyo ngibyo kumenya Yesu nta nubwo bigaragara yuko ari umuntu yambaye imyenda ishushanyije umusaraba we mo turajyana kumumenya njya mbona n'abantu bakora icyo bita tatuwaje bakiye tatuwa w'umusaraba wa Yesu abantu iyo ukabona ifashe iherena rikozwe mu musaraba wa Yesu arishyira hano si byo abandi bambaye agapfukamunwa Jesus Christ is okay si byo rero ugasanga hari utumenyetso tugaragarira inyuma abantu bagiye bakora ku buryo byagaragaza yuko bazi Yesu oya nuko umumenya nk'uwatumwe ukamenya n'icyo yatumiwe ngaho tugiye gusoma usome mu byanditswe byera mwumve kumenya
kunezeza ubugingo. Tugiye gusoma muri Luka igice cyaho cya kane. Abashyitsi muhuguke rero mwishinga basanga. Burya mu rugo iyo abana bari kurya ibyo kurya basanze bamenyereye, hakagira abashyitsi bakabona yenda batari bisanzwe, ubu ndavuga nkanjye nkigera i Kigali bwa mbere, sibyo? Nariye ibyo kurya ntarinze byitwa tofu, ariko nabonaga abana nasanze bari kera nari nkiri umwana muto, abana bakayinemfaguza bakajya bigira gutya bakabitanga abana babihaze, sibyo? Umushyitsi iyo ageze ahantu akahasanga ibyo kurya byiza agomba kuba atenti, sibyo? Kugira ngo nawe yumve icyo abasangwa bagenje gute bamurushije, nibyo byiza. Ubona basinzira wowe nkubishe mwumve. Luka igice cyawo cya kane umurongo ni wa 16 haranditse ngo ajya i Nazareti. Uyu ni nde? Iyo yarerewe ku munsi w'isabato yinjira mu isinagogi ngo nk'uko yamenyereye arahagarara ngo asome, bamuha igitabo cy'umuhanuzi Yesaya arakibumbura abona igice cyanditswemo ngo umwuka w'Uwiteka ari muri njye, nicyo cyatumye asigira kugira ngo mbwirize abakene ubutumwa. Uri kubyumva? Yantumye kumenyesha imbohe ko zibohorwa. Yantumye ubwo si watumwe n'impumyi ko zihumuka no kubohora ibisenzegeri no kumenyesha abantu iby'umwaka umwami agiriyemo imbabazi. Aya magambo arakomeye ni ukuri. Yesu yinjira mu isinagogi nk'uko yari amenyereye, ariko ngo uwo munsi ngo bamuhaye igitabo cy'umuhanuzi Yesaya ngo arakibumbura abona igice kimwanditswe byari byaramuhanuweho bivuga ngo umwuka w'Uwiteka ari muri njye, nicyo cyatumye ansigira kugira ngo mbwirize abakene ubutumwa bwiza. Ku bantu mutari mubimenyereye rero iri jambo rivuga ngo ansigira ni ugwa diplome, ni ugwa permission, ngo turajyana ni uburenganzira bwo gukora. Ubu rwose ushobora kurangiza hano muri kaminuza muri kiste cyangwa se n'ahandi hose bataguha diplome ukaba utagira ahandi utajya gusaba akazi, si igipapuro mutegereje se? Ubu benshi biga ari igipapuro bategereje, bakiga banasinzira sibyo agasiba icyangombwa ngo nzagaradiwe ngo wame diplome ngo kandi ngo n'akazi nzakabona, urunaka se ntiyakabonye kandi ngo ibintu nk'ibyo ngibyo. No. Mwumve, yego icyo gipapuro cyakwemera gukora ariko n'ubumenyi burakenewe, sibyo? Yesu rero yavuye mu ijuru Imana imuha ishyizeho sinyatire, imuha diplome iravuga ngo ngiki igipapuro kikwemera kujya kubwiriza ubutumwa bwiza. Araza ageze mu isi ngo umwuka w'Uwiteka ari muri njye, nicyo cyatumye ansigira kugira ngo mbwirize abakene iki? Ubutumwa bwiza. Ntabwo yavugaga abakene badafite ba bandi bari mu cyiciro cya kangahe, oya, yavugaga abakeneye ubutumwa, abakene bo mu mitima, kuko iyo bitaba ibyo ngibyo twakavuze ngo abakene ni bo bonyine tuzajya dusanga, sibyo? Ubwo yazamuka mu ntera nitube tukimubwirije tukamwihora tukajya hahantu, ibyo se murumva ari byo? Uba mu cyiciro cya mbere ujya mu cya kabiri tukureka tukajya kubwiriza abantu mu cyiciro cya mbere. Yavugaga abakene bo mu mitima, abakeneye ko babibwa ibyaha, abiyumvise n'ubibwa ibyaha kuko umwuka wera yakomanze mu mitima yabo, ababwiriza ubutumwa bwiza. Arababwira ngo naratumwe kandi natumwe no kugira ngo menyeshe imbohe ko zibohoye, siri vupure, ntabwo ari imbohe zo ku mubiri mo turajyana, ntabwo ari abagororwa, ntabwo ari babandi bafungiwe muri gereza. Iyo yiza kuba ibyo ngibyo aba yaremeye ko Yohana afungurwa kuko Yohana yaratakambye. Muzasoma mu gitabo cy'Ibyifuzo byose mu cyigisho kivuga ibya Yohana n'urupfu rwe, gufungwa n'urupfu rwa Yohana. Yohana ageze muri gereza atangira kwibaza ibya Yesu, kandi njyewe waje kumubanziriza
kwangu watayinjia inunga imana ya tini mbanzi nize kukui yuwa uundi imana ya mnye kujia mbanzi nize chama atuma kuhiji kwa mumujeni mbanzi mwati seni wa uundu kuhiye kuzata chama tutejele zundi sivyo harajiji wani ilikuwa na nabo yesu ilikuwa na nabo ilikuwa na mirimo itanga ajia chiza wagua hiya giza utunga giza ilima lila jenzi fama kiyo mbanzi ni mburu wa agira mu mugendere mugire yo hari ko nawe ni nde mahiye nibyo mwumvise bire magira pawa twiru abakene barabwiza ubutuma bwiza baragenda baramubwira Yohana aravuga ngo niwe niwe rwose nuko arinda pa afira muri gereza atabohowe Yesu ntabwo yigeze agira inshingano yo kujya kumubohoza rikumwe ntabwo Yesu Kristo yazanwe no kugira ngo agire ubwo yitambika mu bihano biri guhabwa abakoze ibyaha mu turajyana bakinga muri gereza ntabwo ubutumwa bwiza bugendereye icyo ngicyo bugendereye icyaha cyamugaje umuntu sibyo gituma ahubwo akiga muri gereza muri kumva ubutumwa bwiza bufite imbaraga ikomeye cyane muzabisoma mu Baroma icyambere 15 avuze ngo ubutumwa bwiza ntabwo bumoze isoni ngo kuko ari imbaraga y'Imana iheshe uwizera wese gukizwa uhereye ku Muyuda ukageza hehe mu Mugiriki hagati y'Umuyuda n'Umugiriki harimo Umunyarwanda n'Umuzungu n'Umutanzania n'Umunyamerika n'Umunyaburayi bose barimo hari noneho rero cyakabiri nimu mikozi umu. Nimu mikozi zigenda kute. Gumuka kwimi. Ntabwo byavugaga abafite ubumuga bwo kutareba. Sibyo? Iyo biza ku bibyo ngibyo, Yesu ntabwo yaravuze ya somo rikomeye cyane ngo nazanywe no kugira ngo abatabona babone ngo nababona bagenze gute. Ahume. Ibyo byanditswe muri Yohana igice cyawo cya 9 muzahera ku murongo Yohana ubutumwa bwiza bwa Yohana iki cya 9 muzahera ku murongo wa 37 kuko murongo wa 40 mu Farisayo yarabajije bumvise ibyo baramubaza bati mbese natwe turi impumyi Yesu arababwira ati iyo mubi impumyi nta cyama mufite ariko none kuko muvuga yuko mureba icyaha cyane gihoraho sibyo yego ariko 39 ntibavuze ngo Yesu aravuga ati nazanywe mu isi no guca amateka ngo abatabona barebe n'ababona bamwe ngaho ni umuntu icyazanye Yesu muri iyi si mu gukura ubuhumyi bw'iby'umwuka mu maso y'abantu ni nacyo kibazo dufite abasohoye muri kino gihe gikomeye cy'imperuka kuko twibwira yuko turi abakristo tuzajya mu ijuru ariko tutazi gushaka kujya mu tuzabigenza mu turajyana ariko ikibazo kikaba gishingiye icyo kibazo nyamukuru kikaba gishingiye ku kutamenya kutagenda gute ku kutamenya iyabaye wari uzi ibisabwa kugira ngo uzajye mu ijuru kandi ko kukabikunda nawe wazaribonekamo niyo mpamvu igeze mu byayifuwe igice cyawo cya 3 hari kuvugwa ibijyanye n'itorero ryo mu minsi y'imperuka mu gihe giheruka itorero rya 7 kiri cy'abanyaradokiya baravuze ngo abanyaradokiya bafite ikibazo gikomeye cyane baravuga ngo ni abatunzi kandi barakeye byitwa kwiyemera usonga re kwiyemera kufite kandi udafite ikindi kintu gikomeye cyane abanyaradokiya bavuga yuko bambaye ngo muzahera ku murongo wa 14 rero ibyayishuye iki cyawo cya 3 ku murongo wa 14 bakomeye bavuga ko bambaye kandi bambaye ubusa ndetse ku murongo wa 14 baravuze ngo kuko uvuga uti ndi umukire ndatunze kandi ndatunganiwe ntacyo nkenye utazi yuko uri umutindi wo kubabarirwa kandi uri umukene n'impumyi ndetse wambaye turi impumyi ntabwo tubasha kureba ibyo Imana ishaka
ngo turajyana niyo mpamvu dukwiye kwiga neza tukamenya iby'Imana ishaka noneho rero Yesu yazanywe no kugira ngo agaragaze ukuri kw'ijambo ry'Imana mu kwera kwako kugira ngo abantu bose bave mu buhumyi bw'iby'umwuka dukwiriye kumenya amahame agenga ubwami bw'Imana akubiye mu rukundo gukiranuka ndetse n'amahoro ndetse mugasoma wifuza byose ngo ukuri niko gutanga amahoro ya Kristo kumenya ukuri nibyo byaguha amahoro sibyo kumenya iki ukuri nibyo bitanga amahoro ubereshe ukuri ijambo ryawe nibyo kuri Iyo umuntu afite kumenya iby'Imana ishaka aboneka imbere y'Imana atunganye adafite umutima umucira urubanza. Tugaruke hino. Yesu ati nazanywe no kugira ngo mbore imbohe z'ibyaha. Kabiri, impumyi nizihumuka abantu bamenye ukuri. Gatatu, kubohora ibisenzege. Mu cyongereza baranditse ngo to heal the disease. Ni ugukiza abantu indwara zabo. Kuko zimwe mu nkomyi zituma abantu batagira iterambere ry'umwuka n'uburwayi cyane cyane ko nanone dusobanukirwa neza yuko zimwe mu ndwara intandaro yazo ni icyaha sibyo ubu benshi bararwaye hano kandi indwara nyinshi baraziteye ntiwasambanya kurwara sida cyangwa se akarwara tirikomunasi mo turajyana bikaba ejo bundi azahari gutwara n'umugabo ngo nari kubyara kandi ari wabiri nuwanywe isukari igihe kirekire ikamuryohera akayinywa muri bombo akayifata muri keke akayifata muri shokora muri shikarete mo turajya igihe kirekire we igifu kikaba cyaratangiye kumurya mo turajyana umwijima ukaba waratangiye kwangirika sibyo akaba ari no mu byago bikomeye cyane imbere akaba yarwara diabete kubera gukoresha isukari ariko yenda byatewe no gutanyuka sibyo undi yamweye ibyo byabwenge kubanza nta muntu usobanutse wamuha ibyo byabwenge kuko usobanutse yamuha ibyo byabwenge oya Uko kumurumba bifite logique kwihugika hariya ugafata itabi sibyo umuntu wize kaminuza usobanutse wambara neza akaba smart akajya imbere y'abarepta agasobanura icyongereza akajya hari amafaranga akagira gutya ijisho rigashirira intoki zikagenda zigahita inzara zikigonda amagutya kubera kubura oxygen nziza n'amaraso yanduye akajya agenda ameze gutya kubera itabi ibyo koko murumba nizere ko nta muntu rwose ariko niba hano yanabamo akwiriye gusenga kugira ngo Imana imushyire mu mwanya mwiza akwiriye kubamo kandi asobanukirwe amenye maze kumenya kunezezwa noneho rero icyanyuma kiri muri uriya murongo Yesu yavuze ngo no kumenyesha abantu iby'umwaka umwami agiriye imbabazi abwi imbabazi z'Imana tuzitegereza sibyo nta n'ubwo imbabazi z'Imana tujya kuzishaka ibunaka oya nta n'ubwo imbabazi z'Imana ngo ziza kubera ibyaha byagwiriye oya nta n'ubwo zirengagizwa kubera akaha gato sibyo ubuvuzi kano kaha ni gato ntabwo ari ngombwa kugasabira Imana imbabazi icyaha kibe gito kibe kinini bibe byinshi bibe bice kibe icyo mu ibanga kibe icyo ku mugaragaro gikeneye imbabazi z'Imana mo turajyana ubwo buntu bw'Imana niwo muti rukumbi wagenewe icyaha ubuntu bw'Imana ni imbabazi uhabwa n'Imana utaruzi sibyo ukiba ariko ntumfate cyangwa se ukiba wowe ntiwibwe mu turajyana noneho tugaruke muri Matayo
Oya, tugaruke muri Mariko igice cya mbere. Turasoma ku murongo wa 14. Mariko igice cya mbere umurongo wa 14, twakuri ijambo ryiza ubundi nge mbere. Nge aho ndi buze kugana haza gutuma sora. Mariko igice cya mbere ni ku murongo Mariko igice cya mbere ni ku murongo wa 14. Hari amagambo akomeye buri muntu wese akwiriye kumenya asa nari yatumaze kwiga. Haranditse ngo nuko bamaze kubohesha Yohana Yesu agikarira yavuga ubutumwa bwiza bw'Imana. Igihe kirasohoye, ubwami bw'Imana buri hafi, nuko mwihane mwemere ubutumwa bwiza. Mwihane mwemere iki? Ubutumwa bwiza. Ubutumwa bwiza wabujije. Niki cyatumye itemera ubutumwa bwiza kandi bwiza? Kandi buri muntu agira umutima w'umukomanga akabwirwa kureka ibintu runaka, akabwirwa kwihana ariko akaka. Ariko Yesu aravuze ngo igihe kirasohoye, mwihane mwemere iki? Ubutumwa bwiza. Reka mbatere amatsiko akomeye, ariko amatsiko abatere kugira ubwoba. Sibyo? Iyi si iri ku muvuduko ukomeye cyane wo kujya ahantu igomba kugaruka. Turi kumwe? Imishinga, kwiga, amashuri, byose bifite ahantu bizagaruka. Byigeze gukomozwaho. Ndabwo ni umwigisha uherutse avuga ku by'ibyago birindwi bizaza mu isi. Ibyago birindwi n'ibitera, kuko ari ibyago by'imperuka byanditswe mu gice cya 15 na 16 by'Ishuri. Nibyo gusa bizakoma gahunda zose zo mu isi. Turi kumwe? Umuntu arakora agashyiramo imbaraga cyane, kubaka etaje hano kuri Yeza, akagaruka akayubaka, kandi Kigali agakomeza hirya akarundarunda ubutunzi. Sibyo? Abandi bakagira imishinga, ukagira imishinga miremire, imikaga ikemera, ariko dore hari igihe kizagera imishinga yose yo mu isi. Ni ibyago birindwi byonyine gusa nibyo bizakoma mu nkokora gahunda zose. Uyu muvuduko rero isi ifite uri kugira ngo werekeze ku byago birindwi. Nababwire yuko bizaza bitewe n'ikintu gikomeye cyane, ubwo isi izahangara kuvuga ikintu gikomeye cyo guhagarika abantu bose ngo bagire umunsi umwe basenga, ariwo ku cyumweru birengaga isaba. Igihe bizaba bikomeye niko tuzinjira mu bintu bikomeye, ibyago bintu bikaza nyuma. Ariko imbabazi z'Imana ntabwo zitegereje icyo gihe. N'uyu munsi umuntu yakemera akihana, Imana ikamubona. Yesu rero avuga ikintu gikomeye mwumve. Avuga muri Matayo igice cya 24 ku murongo wa 14, avuga ibyo kuza kwe, avuga ikimenyetso gikomeye buri muntu wese akwiye kwitaho. Avuga amagambo ari hano. Ni igihe abigishwa bari bari kumwe basohoka mu rusengero, batangira kumwereka imyubakire y'urusengero, dore ko iyo nyubako yari nziza. Sibyo? Iriya nyubako yari yubatswe, iriya nyubako y'urusengero iramutse igeze muri kino gihe cyacu, no comment yujuje ibyangombwa. Sibyo? Ruriya rusengero ngo rwari urusengero, mu rusengero zari igitangaza, ngo mu bintu byabayeho ku isi bitangaje, ngo n'urusengero rw'i Yerusalemu rwari ruri. Ariko ngo barasohoka batangira kumubwira nti murebe urusengero rwakeye rumeze neza. Arababwira ati murebe ibi byose, ndabwiza ukuri hatazasigaye ibuye rigeretse kuri ritajugunywe hasi. Ngo bageze ku musozi biherereye wa Elayono, mukomeje hepfo ku murongo wa 3, baramubwira bati tubwiye ibyo bizaba ryari,
n'ikimenyetso cyo kuza kwawe n'ikinyaruka y'isi ni ikihe? Bigiraga yuko rwa rusengero ngo ruzabaho kugeza igihe cy'imeruka. Niyo mpamvu bavuze ngo bizaba ryari, kandi n'ikimenyetso cyo kuza kwawe n'ikinyaruka y'isi ni ikihe? Atangira kubabwira mwirinde hatagira umuntu ubayobya. Ariko kwirinda umuntu kuyobya ni uko ufite iki? Umenya. Ubumenyi. Kuko twasomye kumenya mu kongera kugenda gute kwirinda. Kwirinda umuntu wese ukuyobya ubikomora ku kumenya. Benshi bazaza bita izina ryanjye bati ninjye Kristo. Kugira ngo wirinde abahanuzi b'ibinyoma usabwa kumenya. Abahanuzi b'ukuri. Nibyo? Noneho rero avuga byinshi by'intambara, avuga iby'indwara, avuga ibintu byose. Maze kuko ubugome buzagwira, avuga ibintu byinshi cyane, urukundo rwa benshi ruzakonja. Ageze ku murongo wa 11 n'abahanuzi benshi ibinyoma bazaduka bayobye benshi. Ageze ku murongo wa 14 kandi ubutumwa bwiza bw'ubwami buzigishwa mu isi yose ngo bubanye kubaniza amahanga yose n'ibintu bizahera ku i. Cyumve neza niki kimenyetso Yesu Kristo yavuze. Ubutumwa ubuki nimushake muvuge ko ari ubu ngubu turi kuvuga, cyangwa se mujye mu gihe cya Yesu ari kuvuga ngo ubu butumwa ni bumwe. Mu gihe cya Yesu n'intumwa ze hari hariho idini, reka ne kuvuga idini, ahubwo hari itorero Yesu Kristo yashyizeho ari ryo ry'ubugorozi. Ngoya ngo uko muje ejo bundi, ntabwo tuje ejo bundi, ntabwo abagorozi batangiye ejo bundi. Mu gihe cya Yesu, Yesu Kristo n'intumwa ze nibo batangije ubugorozi. Nibo batangije iki? Ubugorozi. Mubyumve kandi mubyiteho. Nimushaka n'ibihamya ndabibaha. Ariko wabwira ngo kandi ubutumwa bwiza buri kureba bw'ubugorozi buzijishwa mu isi yose ngo bubuhamye guhamiriza amahanga yose n'iby'imiruka izahera ku isi. Ubwo butumwa bwiza buzakwira amahanga, isi ikabona isi yose n'amahanga yose n'indimi zose n'imiryango yose, maze Mesiya akabona kugaruka. Muzongera kuyisoma mu byahishuye igitabo cya 14 muhere ku murongo wa 6. Handitse ngo nuko mbona marayika wundi aguruka aringanije ijuru afite ubutumwa bwiza bw'iteka ryose. Marayika ni intumwa. Ibyo muzabisoma mu bayobozi igitabo cya murongo wa 14. Ibyahishuye 14 yo murongo wa 6 haranditse ngo nuko mbona marayika wundi aguruka aringanije ijuru afite ubutumwa bwiza bw'iteka ryose, ndabubwira abari mu mahanga yose n'imiryango yose n'indimi zose n'amahanga yose n'amoko yose. Aya magambo asa na ya yandi Yesu yavuze muri Matayo igice cya 24 ku murongo wa 14 yongeye kuvugwa noneho mu byahishuwe, ari kuvuga mu gihe cy'imperuka. Kuko Yohana mwiyerekwa, uyu Yohana w'ibyahishuwe yavugaga ubuhanuzi akavuga iby'ubutumwa bwiza ariko mu minsi ya ryari y'imperuka. Nimunakurikirana iki gice cya 14 kibanziriza igice cya 13, sibyo, kivuga ibijyanye n'inyamaswa n'igishushanyo cyayo. Bwari ubutumwa, ubu butumwa bw'abamarayika batatu buvugwa hano mu byahishuwe 14 ku murongo wa 6, ni ubutumwa bw'igihe cy'imperuka gusa na bwa bundi Yesu Kristo yavuze ngo nibwo buzakwira mu mahanga yose ngo maze imperuka ihereke ize. Ni imigabane itatu y'ubu butumwa: marayika wa mbere, marayika wa kabiri na marayika wa gatatu. Nimwumve. Marayika wa mbere ati mubahe Imana muhimbaze kuko igihe cyo gukira abantu bagaze gute gisohoye. Ibyo byarasohoye bisohora mu mwaka w'igihumbi kimwe 844 ubwo yasengeraga yavaga ahera ajya ahera cyane kugira ngo yicare ku ntebe y'imbabazi atangire guca imanza
kumuntu wese waruriho wabayeho n'ubuzaba nicyo gihe turimo kugeza n'ubu umugabane wa kabiri iragwira guye Babuloni wa mudugudu ukomeye wateretse amahanga yose inzoka igitabo cy'intambara ikomeye muzasome ngo turajyana mu kigo kivuga ngo umuburo wirengagije muzakurikirane neza ubusobanuro bwa Babuloni simbitindaho cyane kuko ntabwo nshaka kwereka ko ari urudubi cyangwa se icyo bita kuvanga ukuri n'ibinyoma biboneka mu madini nanone kandi bikaba n'ukwihuza kw'amadini n'andi madini ndetse no kwihuza kw'amadini na leta icyo ni cyo bita Babuloni igitabo cy'intambara ikomeye kuri icyo kigo cyitwa umuburo wirengagije. Marayika wa gatatu ariko ubutumwa bwa gatatu umugabane w'ubutumwa bukurikira haranditse ngo umuntu naramya ya nyamaswa n'iki n'igishushanyo cyayo agashyirwaho ikimenyetso mu ruhande cyangwa hehe mu kiganza n'uzanywa ku nzoga n'umujinya w'Imana yiteguye idafunguwe mu mazi ngacuma k'umujinya wayo. Inzoga y'umujinya w'Imana ni ibyago birindwi biranditse mu byashyo 15 avuga ngo kuko muri ibyo byago birindwi ngari bw'umujinya w'Imana wuzurira ariko ibyago birindwi bizagira ku bantu baramije inyamaswa n'igishushanyo cyayo bagashyirwaho ikimenyetso ku ruhande cyangwa mu kiganza kubamya inyamaswa ni ukubahiriza imihango n'imigenzo itaboneka mu byanditswe byera ariko igaragazwa n'amadini amadini kandi afite imbaraga kuri leta tujye tuba abantu basobanukiwe batajijwe cyangwa se batari abantu batinyatinya ngo twumve ko bavuze inyamaswa ngo twumve ngo ni cya gisimba kiri giteye ubwoba oya Bibiliya ivuga imvugo y'umwuka kandi gasobanuka inyamaswa Daniyeli igitabo cya kane ku murongo wa 14 aravuze ngo nubwami sibyo za nyamaswa abonye uko ari enye nibo bami bane sibyo iyo bavuze inyamaswa ijya igereranywa n'ubwami ikongera ikagereranywa n'umuntu nk'uko na Yesu Kristo yiswe intare yo mu muryango wa nde wa Yuda akitwa umwana w'intama ibyo ntabwo bifite icyo bitwaye kuramya inyamaswa ni ugukurikirana ndetse no kwemera inyigisho zidaturuka mu byanditswe byera ziri mu madini amadini ashyigikiwe na leta kuzemera kandi ukazizera nicyo bita kuramya inyamaswa kabiri gushyirwaho ikimenyetso mu ruhanga cyangwa mu kiganza kiriyari ikimenyetso cy'imana n'isabato muzasoma muri Ezekiyeli mo turajyana igice cyawo cya 20:20 muzasoma mu kuva 31 mayo kuri 11 kumanura turi kumwe isabato ni ikimenyetso cy'imana au contraire icyumweru ni ikimenyetso cy'inyamaswa umunsi w'imana n'isabato umunsi w'amareta cyangwa se w'amadini abantu bishyiriyeho ni sande icyumweru gushyirwaho ikimenyetso bijye mu bwenge ntabwo ari ukwakira urukingo rwa korona no ahubwo ni ukwemera gusimbuza isabato mu bwenge ukemera kuyisimbuza icyumweru aho ngaho ni mu ruhande mu kiganza ni ukwemera kuyisimbuza mu bikorwa ukajya ukareka guterana ku isabato ukemera guterana ku cyumweru nihuti noneho rero uyu ni umuburo uheruka ubu nibwo butumwa Yesu Kristo yavuze ngo buzigishwa mu isi yose bubamye bwamiza amahanga yose
nibwo imperuka izaherako ize.